Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, amina. Gira amahoro ya Kristo umuvandimwe. Dukomeje rero kuganira ku ivanjiri yanditswe na Mariko. Haleluya, turi mu mutwe wayo wa 10, twahereye ku murongo wa 46 tuzagera kwa 52. Yesu akiza impumyi yitwa Baritimeyo. Ejo rero twatandukanye twemeranyijwe ko natwe tugiye kuba ba Baritimeyo kugira ngo duhamagare Yesu adutabare tutitaye, haleluya, tutitaye ku magambo y'abadukikije badutwama batubwira ngo ni muceceke, haleluya, ahubwo twitaye ku mubabaro dufite, amina, twitaye ku gahinda, haleluya, n'umusonga dufite, amina. Nuko rero Baritimeyo yahamagaye Yesu ngo atera hejuru ati, Yesu mwana wa Dawudi mbabarira. Benshi baramucyaha ngo aceceke, ariko warushaho gusakuza ati, mwana wa Dawudi mbabarira, haleluya, ariko we arushaho gusakuza, amina, haleluya. Muvandimwe, igihe uzavuza induru hari abantu bazajya baguca intege, bakubwira batari kuri mu biki, bakubwira bati ceceka, bakubwira bati gabanya amagambo, bakubwira ngo gabanya haleluya. Ntuzigere muvandimwe, ntuzigere wumva gushaka kwabo ngo ugabanye amagambo, kuko muri kwa kurushaho gusakuza ni Nyagasani yarabyumvise, haleluya. Ukurushaho gusakuza niko Nyagasani Yesu avuga ati, yo mwana wanjye ko kwarababaye, ukurushaho gusakuza akarushaho gusakuza ati, mwana wa Dawudi mbabarira. Ngo ariko we arushaho gusakuza ati, mwana wa Dawudi mbabarira, haleluya, mwana wa Dawudi mbabarira, amina. Arushaho gusakuza rero. Iri jambo arushaho gusakuza ndagira ngo uyu munsi turigire iryacu. Muvandimwe nawe rushaho gusakuza, haleluya, haleluya, rushaho gusakuza, kuko Nyagasani arashaka kugira ngo urushaho gusakuza nuko akumve. Twebwe rero dore ikintu kigiye kutwica gituma tutari ba Baritimeyo uko bikwiye, nuko tunanirwa gusakuza, ahubwo na mbere yuko abandi baduca intege twe tuba twamaze kuzicika. Ntabwo ducibwa intege n'abandi, ahubwo natwe ubwacu turazica. Twarangiza twatanga mwana wa Dawudi mbabarira, agaceceka, mwana wa Dawudi mbabarira. Ubwo uko yinjiraga muri Yeriko, uko yatemberaga, Baritimeyo niko yavugaga ati, yo wantabara. Ubwo yarabifite nk'icyifuzo mu mutima, ni ukuvuga ngo mu mutima we hari muri mwana wa Dawudi mbabarira, mwana wa Dawudi mbabarira, kugeza ubwo amubonye, haleluya, akamubwira ati, mwana wa Dawudi mbabarira. Ari uko amureba, ariko icyifuzo yaragifite kuva kera, kuko nawe aho yari yicaye aho ngaho asabiriza ntabwo yari yishimye, ahubwo yari afite icyifuzo kuva kera, avuga ati, uwangira neza akampa amaso nkabona nk'abandi, ntabwo nakomeza gukora uyu murimo mubi, kuko uwo murimo hari abawukurinyegeramo, hari abagucira, hari abagucaho bakaguseka, hari abakwima kandi utanabareba. Noneho akavuga ati, nanjye uwankura ahangaha nakwishima. Ni nayo mpamvu abonye Yesu yamubwira ati, mwana wa Dawidi mbabarira. Ni nko kumubwira ati, nkura kuri aka gasuzuguro, nkura kuri aka gasozi gatumye abantu bose bambona. Ibyo twarabiganiyeho ejo muvandimwe, uyu munsi ndasa naho nongera kubisubiramo kugira ngo tubashe gukomeza kubikurikiyeho. Nuko rero Yesu arahagarara aravuga ati, nimumuhamagare, haleluya, nimumuhamagare. Ni ukuvuga ngo Yesu yarahagaze, kuko yumvaga urusaku rw'uwo muntu, akumva n'abo bantu bamubwira ngo naceceke. Noneho Yesu arahagarara, kuko yarimvise urusaku rw'uwo muntu. Arangije abwira ba bandi abo bamutwamaga ngo nimumuhamagare, haleluya, haleluya muvandimwe, haleluya. Erega impamvu Yesu yababwiye ngo nibamuhamagare ntabwo ari uko Yesu yarananiwe kumwihamagarira, ahubwo haleluya, Yesu yashakaga ni nko gucecekesha, ni nko kubwira ba bandi bamutwamaga bati, murarushyira ubusa. Ni nayo mpamvu aribo yamutumyeho, haleluya. Byarashobokaga cyane ko Yesu amubwira ati, Baritimeyo we ngwino hano, haleluya. Ariko Yesu ntabwo ashatse kubicisha kuri we direct ngo avuga ati, ngewe na Baritimeyo reka tuvugane, ahubwo Yesu aravuze ati, reka mbwira aba bantu bakomeje kumucecekesha, reka mbwira aba bantu badashaka ko avuga, mbabwire ko uyu nguyu ari umwana wanjye, haleluya, mbabwire ko uyu nguyu umuzi, amina, haleluya, haleluya, haleluya muvandimwe. Hari igihe
Haleluya. Bagutwama bagucecekesha, nyagasani yajya kugusubiza igisubizo cye kigaca kuri bo, kugira ngo ababwire ko aje kubikora. Haleluya. Nabo bazahamye ko Baritimeyo abona. Erega bazabibone muvandimwe, erega bari borohewe no kuvuga ukuntu twamerewe nabi, erega bari borohewe kandi baryohewe no kuvuga ukuntu byatugendekeye nabi, erega bari byabaryoheye. Ariko nyagasani Imana yo mu ijuru, haleluya, aje gusubiza no gukora. Ntabwo aza bucece, nta nubwo aza babandi batabizi, yaje babizi. Haleluya. Bahari abari nababwira ati nimumubwiraze. Haleluya. Nimumubwire aze hano, nimumuhamagare. Haleluya. Nimumuhamagare. Ni ukuvuga guhamagara, ni ukumubwira ngo, ni nko kumubwira ngo ngwino. Guhamagara kwakura umuntu ni ukumubwira ngo ngwino. Haleluya. Haleluya. Noneho Yesu arababwira ngo nimumuhamagare. Bahamagara iyo mpumyi, barayibwira bati humura, haguruka dore araguhamagaye. Haleluya. Amina. Haleluya. Humura, haguruka dore araguhamagaye. Muvandi, ndashaka kugira ngo nkubaze, ese koko abo bantu bamubwira ngo humura, koko yari humura? Ya humura njya nkubwira, humura dore haguruka dore araguhamagaye. Yego. Ese babandi bamubwiraga ngo cece kuradusakuriza, ko ari nabo bamubwiye ngo humura, haguruka dore araguhamagaye? Urumva ko babimubwiye se babikuye ku mutima? Oya muvandimwe, reka nkubwire, iyo nyagasani yabikoze yabiryoheje, kandi nawe abandi bakugayaga bakubwira ijambo ry'ihumura, ariko ko nyagasani aba yategetse se ngo aba yabivuze. Haleluya. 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 Aba yabivuze, aba yabitegetse. Nyagasani aba yavuze ati ngewe ndategetse, nimumuhamagare. Wa wundi se akubwiraga ngo ceceka, wagize ngo aracyafite imbaraga zo kugukumira. Naza afite kandi Yesu yamaze kuvuga. Haleluya. Naza gifite kandi Yesu yamaze kuguhamagara, yahamagaye mu izina ryawe. None urashaka kugira ngo mbwire ngo uwo muntu aragucecekesha bishoboye? Ntabyo ashoboye. Ariko muvandimwe, nkubwiza ukuri, ntabyo ashoboye, ntagishoboye kukubwira ngo ceceka, kuko Yesu yaguhamagaye, kuko Yesu yakuvuze mu izina, kuko Yesu yakuvuze ku mugaragaro, kuko Yesu yakwerekanye. Haleluya. Kuko Yesu yabyukije dosiye yawe ari kuyikoraho. Wa muntu wakuvugaga, wa muntu waguteraga amabuye, wa wundi wakunyegaga, ntago aba agifite ijambo kuri wowe, ntago aba agifite icyo kuvugaho, ahubwo aba agomba, navuga ngo agomba nko gusa naho agupfukamira cyangwa agusaba imbabazi, cyangwa se akwihwanahwanishaho, kuko nyagasani aba yabivuze, kuko nyagasani aba yakuvuze. Haleluya. Hari abantu bajya batwegera, bavandimwe, nawe ndi kukubwira muvandimwe, mu kigeragezo wahuye nacyo, hari igihe abantu baguteraga amabuye, batagucira kari urutega, bumva ko ari wowe ugomba gupfa, ariko nyagasani Yesu yakugarukaho. Haleluya. Yesu yakongera kuzamura dosiye yawe. Babandi bakajya baza bafite n'isoni, baje kukwibwirisha amagambo y'inshuti ngo yongo, ariko disi twaragusengeraga, kubera ko Imana yakwibutse. Nabo bazakubwira amasengesho bakuvuzeho, bakuvugiye, kandi wenda ari nta nayo. Ikiri cyo nuko ba bantu, ntabwo Bibiliya ivuga ngo nuko bamwe baramubwiraga ngo nuko abwira abandi. Oya, Bibiliya iravuga ngo benshi baramucyahaga ngo aceceke, ariko we arushaho gusakuza ati mwana wa Dawudi mbabarira. Yesu arahagarara. Amina. Mbere yuko nyagasani agukiza abanza kugira gute? Agukiza yigendera. Oya, Yesu Kristo arahagarara. Guhagarara bifite icyo bivuga. Uwari uri kugenda agahagarara, biravuga ngo intambwe ntago akiyitera, ntabwo akihugijwe n'ibindi, ntabwo akikwitiranya n'abandi, ahagaze kuri wowe. Haleluya. Amina. Iyo nyagasani ahagaze rero, amina, iyo yahagaze aho uri mwana wa mama, umenye ngo n'abandi bagiye kukubaha. Yesu arahagarara rero,
aravuga ati nimumuhamagare. Bahamagara iyo mpumyi barayibwira bati humura haguruka dore araguhamagaye. Haleluya, amina. Iri jambo rero ndashaka kugira ngo turiganireho cyane. Humura haguruka dore araguhamagaye. Ni ukuvuga iki rero? Naho aba bantu babivugaga batabikuye ku mutima, wenda bari bagize isoni n'ipfunwe ry'uko Nyagasani abikoze, bari bamwajwe n'amagambo bakomezaga kumubwira mbere y'uko abivuga, kuko baravugaga bati uyu nguyu arasakuza, Yezu azamwumva. Yezu bajya bamucira inzira ariko ngo rega ngo uyu nguyu ngo nawe yasakuza gute ngo nawe Yezu ashobora kumwumva, ngo urumva ngo uyu nguyu ngo ni umusinzi, ngo urumva ngo uyu nguyu ngo yari afite akazi, ngo nuko ngo akajya yinywera inzoga ngo ntakajyeho, ngo nuko ngo akaza arakabura. Kubw'ibyo rero yikwirwa yirushya ngo arahamagara Yezu. Aramuhamagara se Yezu Kristo aramuhamagara se Yezu Kristo ni responsable w'ubusinzi bwe, niwe wiyishe. Kandi wiyishe ntarirwa umva. Reka nkubwire muvandimwe, njyewe ndagira ngo nkubwire ngo icyo ari cyo cyose abantu bakuvuga, icyo ari cyo cyose cyatumye imbaga ihaguruka iza kukure, icyo ari cyo cyose cyakwicaje aho ngaho wicaye, umva ndakubwira ngo humuriza nka Baritimeyo ngo humura Yezu Kristo arahagaze. Amina, haleluya, arahagaze. Yezu Kristo arahagaze. Yezu Kristo yinjiye muri Yeriko, Yezu Kristo azenguruka Yeriko, Yezu Kristo ageze aho asohokera Yeriko, asanga aho uri nawe arahagarara. Ntabwo Yezu Kristo akomeje kugenda, Yezu Kristo arahagaze, araguhamagara. Aguhamagara babandi bavugaga ngo niwe wabyiteye, ngo naceceke yumve. Oya, aceceka, humura. Humura muvandimwe, nabo bagiye guceceka kuko bagiye kubona ko ihumure ryari ribariho. Bo bibwiraga ngo ni bazima, nuko nawe rije kuri wowe. Haleluya. Rega burya imbaga y'abaherekezaga Yezu ni babangaba. Abangaba iyi mbaga yaherekezaga Yezu iratwereka ba bantu tugendana nabo, ni babandi bagenda badutwama ngo niduceceke. Waba uri gusakuza, kandi Baritimeyo yasakuzaga kubera ko yari afite koko ikibazo. Ariko abandi kugira ngo bavuge bati yo vuga cyane, ahubwo reka tukuvugirize induru kugira ngo arusheho kumva, ahubwo kugira ngo bamutize amashyi, ahubwo kugira ngo bamutize induru Nyagasani arusheho kumva, ahubwo bakamutwama ngo ceceka. Burya rero reka nkubwire, yaceceka yabo niyo yahamagaye Yezu. Haleluya. Kuko burya umwanzi wawe isengesha kuvugira, burya rihamagara Imana vuba. Mbese Imana avuga iti ese ko amajwi yabaye menshi y'abantu bari gucecekesha umuntu, habaye iki? Uwo bacecekesha yagize ate? Nyagasani yajya kure agasanga n'umuntu uri kurenganira hagati yabo, ntabona aricaye, bo barabona bari kugenda, ariko aho kugira ngo bamubwire bati reka tumukurure basi none habone Yezu ngo ceceka uradusakuriza. Iyo niyo mbaga y'abagana mu ijuru. Iyo niyo mbaga uyu munsi turimo bavandimwe. Ndagira ngo rero ngiye twisuzume turebe ese iyo duhuye n'imbabare turayibwira ngo reka tugufashe kuvuza induru Nyagasani akumve, cyangwa turayibwira ngo ceceka widusakuriza. Bavandimwe, uyu munsi tumaze kubona ko natwe turi abagenzi bagana mu ijuru, kuko reka nkwereke impamvu tubyemera. Nuko abangaba bari aho Yezu yarari, ngo nuko ngo akaba yari yicaye iruhande rw'inzira asabiriza. Yumvise ko ari Yezu w'i Nazareti, atera hejuru ati Yezu mwana wa Dawudi mbabarira. Benshi baramucyaha ngo aceceke. Ubwo ni bande? Babandi bagendanaga na Yezu, babandi bari aho Yezu yarari, babandi bari kumva imirindi ya Yezu, babandi bari Yezu yateraga intambwe nabo batera intambwe, nibo babwiraga wa wundi ngo naceceke. Haleluya. Twongere twibuke Baritimeyo aho yari ari. Baritimeyo yaragendaga, oya, Baritimeyo yari yicaye. Ijambo ry'Imana riravuga ngo akaba yari yicaye iruhande rw'inzira asabiriza. Baritimeyo ntiyagendaga. Ni ukuvuga ngo abigishwa, umva ijambo ry'Imana riravuga ngo igihe asohotse muri Yeriko ari kumwe n'abigishwa be. Ni ukuvuga ngo Yezu yasohokaga muri Yeriko ari kumwe
n'abigishwa be. Ni ukuvuga yinjira no muri Yeriko yari kumwe n'abigishwa be. Ni ukuvuga rero ngo ntabwo ari abigishwa be gusa, ari kumwe n'abandi bantu bagendaga bumva ubutumwa bwiza bakabwishimira. Ni ukuvuga ngo Yezu yinjira muri Yeriko, hari n'abo yari ari kumwe nabo, ari nabo basohokanyemo. Baritimeyo ntiyagendaga, Baritimeyo yari yicaye. Ni ukuvuga iki rero? Twebwe turi imbaga y'abagana mu ijuru, ubu twatangiye urugendo, turi kugendana na Yezu. Haleluya, turi kugendana na Yezu. Ariko noneho uyu munsi Yezu aratubwira ngo nitwikebuke turebe, nubwo twe turi kugenda, ba bandi bacicaye turi kubafasha dute? Aho ntabwo turimo muri ba bandi babwiye ngo nimuceceke. Ceceka ntabwo Yezu ari bukumve. Ceceka wowe uri umujura, ceceka wowe uri umusambanyi, ceceka wowe uri umwicanyi, ceceka wowe ntabwo uzi gusenga uko bikwiye, ntabwo nubwo uvuga rozari, ceceka ntujya mu ntebe ya penetensiya, ceceka ntabwo wubahiriza isabato, ceceka ntabwo wowe uzi kwiyiriza inshuro zingahe, ceceka ntabwo wowe wagiye imaka, ceceka ntabwo wowe usenga 7 inshuro 5 ku munsi umutwe ureba imaka, ceceka ntabwo wowe uri umuntu. Mbese muri make turifite abo ducecekesha bitewe n'imyemerere yacu. Hari abo ducecekesha ngo ceceka ngo wowe uri umupagani, ngo ceceka ngo wowe ntabwo uzi gusenga. Ngo umuntu yakubwira ati ariko rero ati ngewe nubwo mu ndeba ahangaha ati rwose ngewe nagize ikibazo cy'ubusinzi ati bwamvanye ku kazi. Ceceka wowe uri umusinzi. Muvandimwe ugana mu ijuru, ni wowe ndi guhamagara muri aka kanya. Muvandimwe mwiza, ubyitwaye mute kuri babandi batari mu rugendo? Kuko hari abari mu rugendo bari kumwe na Yezu, abo nibo nanjye nshaka ko tubabo. Haleluya, ndashaka ko tuba mu rugendo hamwe na Yezu. Haleluya. None niba turi mu rugendo hamwe na Yezu, abicaye tubafashe dute? Abatarahaguruka tubyifashemo dute? Muvandimwe ugana mu ijuru, ni wowe ndi kubaza. Twebwe abagenzi bagana mu ijuru, twebwe abigishwa ba Yezu, Baritimeyo tubafashe dute? Baritimeyo rero ari kuvuza induru avuga ati mwana wa Dawudi mbabarira, kuko ngewe mbona abantu bamugenda nabo nta muwe. Muvandimwe, Baritimeyo wawe umufasha ute? Uwo muntu mubana udasenga, uwo muntu mubana utari mu rugendo rugana mu ijuru, uwo muntu mubana wenda atari muri izi audio, wewe Baritimeyo umufasha ute? Rahira ko udahora umutwama umubwira ngo naceceke, ngo ceceka, ngo wowe ngo ntiwumva. Abana bacu babaye ba Baritimeyo iruhande rwacu. Iyo abana ntibumva, ntabwo yumva, uyu mwana ntiyumva, ndamubwira ngo agire gutya ntiyumva, aragenda agatsindwa mu ishuri kuko adashaka kumva. Mbese twabahinduye ko batumva. Yajya no kuvuga ati ariko ati mwamaye ikayi ati ko ngo ceceka, ngo wowe ngo ntiwumva, ngo wanandika nabi mu makayi, ngo amakayi ngo yacagagura, ngo deni informe kwazi. Twabagize ba Baritimeyo bagomba guceceka. Ariko rero nubwo twabigenje uko nguko, ngewe ndagira ngo nkubwire muvandimwe ngo ntabwo turi kubikora neza, ntabwo ari cyo Nyagasani yadutumye. Njewe icyo numva abantu bari gukorera Baritimeyo, bari kumubwira batumva rero muvandimwe, ngwino Nyagasana, ngwino basi reka tugutize. Baritimeyo ntiyarebaga, we yapfaga kuvuza induru. Kandi koko burya no gusakuza kwa Baritimeyo rikana ko tukugarukeho, ariko burya yari afite ishingiro mu gusakuza. None se ko wowe ushobora kuvuga buhoro kubera kuri kureba uwo ubwira Baritimeyo ko atarebaga Yezu, ubwo urumva atagombaga gusakuza avuga ati niba ari no mu birometero 2 yumve. Ikiri cyo nuko ndi kumva bari kuvuga ko ahantu hari ucyobora gukiza. None rero niyo yaba ari mu birometero 3, niyo yaba ari muri metero 200, reka mvuge cyane akavuga ati Yezu mwana wa Dawudi mbabarira, none akumva ntawe umukozeho. Mwana wa Dawudi mbabarira, shwi akumva ntawe umukozeho, akongerishwe, agakomeza yongerishwe kugira kuko ntiyarebaga. Twebwe rero hari igihe tugabanyijwe kubera ko tubona ko turi guhamagara ari kuza dusanga. Hari igihe tugabanyijwe kubera yuko tuzi uwo turi guhamagara aho aherereye. Haleluya. Nk'ubu tuvuge guhamagara, reka twe kubishyira kuri telefone kuko calling ni calling nyine. Noneho ubu ntago ari calling yo muri telefone, twe turi kuvuga guhamagara ni calling. Noneho tuvuge uhamagaye umuntu runaka, niko twahamagaraga mu Kinyarwanda, yewe runaka ngwino nkubwire. Ibyo nibyo bitaguhamagara. Iyo rero uhamagara umuntu utareba, kenshi na kenshi uzamurijwe kugira ngo naba ari kurakumve. Yewe runaka agahita yitaba. Baritimeyo we rero yahamagaraga uwo atareba
kubw'ibyo ntawe ari kumurenganyiriza ko ari kuvuga cyane, kuko yavugaga ati niba ari na kure anyumve. Suri kubyumva muvandimwe, mvuga ngo Baritimeyo yagombaga kuvuga cyane. Abari bafite amaso babagenzi bagana mu ijuru, babandi bitwa ko bareba, niba bagombaga kumubwira bati vuga buhoro dore nguyu. Haleluya. None se tuvuge ko bamutwamaga ngo aceceka ari kubasakuriza kubera yuko bari bagiye kubwira Yezu bati Baritimeyo ari guhamagara? Yego. Ahubwo iyo baba bahagurutse bagiye kubwira Yezu bati hari umuntu uguhamagara kandi ari guhamagara cyane, bari kumubwira bati humuri hangane twamutumyeho araje wenda da, cyangwa se twamukubwiriye wenda da. Ariko bo baramutwamaga ngo benshi muri bo baramucyahaga ngo aceceke. Gucyaha umuntu uzi icyo ari cyo nuko umutwama, nuko uvuga nabi, nuko umucecekeje ariko udakoresheje neza. Gucyaha mbese iyo bavuga ngo umuntu bamucyaje no kuvuga ngo bamucecekeje, ni nko kumubwira ngo ceceka, mbese harimo inabi. Mu gucyaha burya ntago wavuga ngo gucyaha kose kuba kuri mineza, keretse iyo ucyaha umwana. Ariko burya impamvu byitwa gucyaha nuko haba harimo igitsure, haba harimo ikintu cy'uburakari. Iyo ucyaha umwana rero no kuvuga ngo nuko umushyira ku murongo ariko washyizemo n'igikabwe cya kibyeyi, sibyo? Nuvuga ngo washyizemo uburakari bwa kibyeyi cyangwa se imbaraga za kibyeyi, ukamwereka yuko nta mishinyiko, ukamubwira uti rero wa mwana we. Kumucyaha no kumubwira ngo dore inzira nyayo ni iyi ngiyi, uramenye ntuzongera guca muri iyi. Kandi burya umwana iyo bimubwiye aseka, useka agira ngo biroroshye. Kugira rero ngo byitwe gucyaha nuko uba warakaye, akabona rega ko uri umubyeyi. Hino Uwiteka arajya atubwira ati ndabacyaha nkunda ndamucyaha nkamucyaha. Gucyaha se uzi ibyo ari byo? Iyi ni kakanyafu ujya kubona ukabona karaje nyine kagukubita nuko bikarangira. Ako nuko gucyaha. Haleluya. Gucyaha rero ni ukuvuga ngo haba hajemo n'akantu k'uburakari. Gucyaha haba hajemo n'akantu ka superiority, kwereka umuntu ko umusumbyeho. Noneho rero ba bantu bari kwereka Baritimeyo ko bamusumbye, we ntabasha kubona, bo barabona. Aho kugira ngo bakoreshe y'amaso bamuhumuriza cyangwa bamutabariza, ahubwo bakoresha y'amaso bamucyaha. Muvandimwe rero ndagira ngo natwe twisuzume turebe niba y'amaso yacu tutayakoresha tujya gutuka abantu bakeneye kubona. Umuntu akaza gusanga akakubwira atari ko muvandimwe, atari ko ngewe nubwo muvuga Yezu ati ngewe simuzi, ukamubwira ngo ceceka, ngo wamumenye ute se ngo udashaka no gukizwa, ntushaka kubatizwa ugatangira kumva. Muvandimwe reka nkubwire, ibintu byo kugira amashagaga n'amakarikari n'amahane nimureke tubirambike hasi koko. Mubishize nandiho ngana n'umuvandimwe ndavuga ntako kuko tuzabura ijuru tuzira ibintu nk'ibyo koko, ibintu dushobora gukosora bigakunda. Muvandimwe nkunda mugenzi ugana mu ijuru koko, tekereza koko, utekereze ko kwisi hari abantu bari gukora za bomba atomike. Utekereze ko kwisi hari abantu barimo kugenda bafabrika za virisi batera mu bantu kugira ngo bari gutestinga ayo mavirisi yabo. Nizo za Ebola, ngizo za Sida, bavuga ko hari ibintu byagiye bituruka mu bushakashatsi abakomeye bakora bari gushakisha, bagashakisha bica abantu. Abo bariho kandi bo ntago babirogereta ngo bavuga bati twamaze abantu. Baba bavuga bati uyu muti kutari gukora ahubwo turi kubona biri kugenda gutya, reka turebe noneho turatera iyi virus aha hantu, hanyuma dushaka umuti wayo kugira ngo inganda zacu zikore. Ubwo bakaba ari babayikoze ariko bakaba bazi n'umuti ushobora kuyica. Niko bakora abantu kwisi. Hari abantu amashitani ayobora kwisi, shitani hari abiyobora bari gukora ibintu nk'ibyo ngibyo. None rero muvandimwe nkunda, ntabwo uri muri abo ngabo, ngiye nk'abo ngabo ndavuga nti kugira ngo bazajye kuzimu n'ukuri bo bazaba baranabikoreye. Urumva ko bagize igihe cyo kubikorera, bagize n'igihe cyo kubibamo. Wowe muvandimwe ntiwari iby'ikuzimu byibuze ngo uvuge uti nabaye umukire, ayo mazu ndayubaka, izo modoka nzigendamo, nuko nabaye umukire mbivanye ikuzimu. Byo ntiwabigeze. Ntiwavuze uti nabaye umunyacyubahiro, kwisi nararyoshye narariye ndarya, ntiwabibonye. None isi babariyemo n'ijuru uzaribure ko kuzira akantu kitwa uburakari bwa hato na hato, kitwa ubwibone, kitwa kutava kwizima, kitwa kutarekura iby'isi. Muvandimwe ngiye ko mba ndi kukuburira nkubwira nti basi reka twemere tubabare.
Nyagasani yaradukoreye njye amushima cyane ndamubwira ni Nyagasani no ngiyewe kuba naragiye gukora izo za bomba atomike ntago ngiye kwihagarara ngo mvuge ngo ngiye ngo numvise ngo atari ubuyoboke okada Nyagasani yarantabaye yarandinze ku bushake niyampaye n'ubwo bwenge buzangeza aho hantu n'ukuri niyo nayibona sinamenye icyo bayikoresha nibyo bayikoresha simbizi ibyo bivuga ngo Nyagasani yandinze ku buntu andinda ayo marembo y'ikuzimu ku buntu none ko yandinze ku buntu nanirwe no kumukorera koko akantu gatoya ngewe nkubwira muvandimwe aka kantu gato nako katunanize muvandimwe ugana mu ijuru ko ari wowe ndi kubwira koko ubu se umva niwagiye byibuze nuko kuzimu kuko tujya twumva ngo ubutunzi bw'ikuzimu bamwe bakavuga ngo yango ntibubaho ngo nukubeshya ariko nyamara bubaho njewe ukubwira nemera ko bubaho kuko hari abantu benshi twasenganye bagiye bava ikuzimu kandi bakabivuga bavuga ibihabera no kuvuga iki rero ikuzimu habaho n'ubutunzi bw'ikuzimu bubaho njewe ubikubwira ndabyemera mbere no kubyijambo ry'Imana rivuga kuko azabwira bataramukoreye ngo mugende mujye ngo kwa shitani n'abambari be ubwo se hariho none ngewe icyo ndi kukubwira ibyo ni wabigiyemo ngo byibuze n'ubwo butunzi nawe ubugire byibuze icyo cyubahiro cy'isi nawe kibone ntiwabigiyemo none nibigana mu ijuru birakunaniye muvandimwe ugana mu ijuru turi mu biki koko ngewe ndagira ngo nkubwire ngo turi muri iyi mbaga koko iherekeje Yezu ariko niturebe uko dufashe Baritimeyo bari hafi yacu aho nituba twama ngo nibaceceke ngo be kuvuza induru ngo Yezu ababone aho ntabwo ari abo ngabo turi bo muvandimwe rero reka dukosora uburyo twajyaga tubikora Baritimeyo uri hafi yawe uwo muntu ugukeneyeho inkunga uwo muntu ugukeneyeho ubushobozi n'ubutabazi mutabara utagombye kuvuga amagambo menshi ariko ngo barambaniranye koko nk'uburiya ngo uzajya uhora ahangaha ngo arya ngo ninjye uzajya ngufasha ubwo uri kubwira nabi Baritimeyo nawo wari burya ntiyorohewe burya kwicara kuri rya zuba usabiriza nabyo ni akaga usaba wenda n'uwo wimye nta kaga Baritimeyo ko atorohewe wamuretse agakomeza akarwana n'ibye wowe ukamutabara byibuze umwereka aho Yezu ari haleluya muvandimwe ndagira ngo dukosore uburyo tubaniye abo Baritimeyo bicaye hafi yacu mu ruhande rumwe ariko kandi no mu rundi ruhande twigire kuri Baritimeyo ko dacibwa intege n'amagambo y'abantu Mwaceceka ngo uri kudusakuriza we kada uzakuza se kandi uyu musonga wabura kubabaje nukuvuga ngo haraho wowe ugiye kwigana Baritimeyo kudacika intege ariko haraho ugiye guhindukira urebe Baritimeyo bari hafi yawe kuko nabo barahari haleluya hari hafi yawe harabari gusakuza bakeneye ubutabazi irego umuntu yababaye aranavuga burya nta utaka atababaye umuntu rero nataka nuzavuge ngo ari kuri yawe ngo aritakisha nkaba bandi najyaga numva abagore bajya kubyara ariko nanjye haraho nagendaga mbibona umugore yajya kubyara ukumva muganga aramaje ngo mada ngo ugiye kubyara yakanga umugore ngo ni ya gatanu ukabona muganga abaye nkurebye hirya aramwihoreye akamwihorera we akamwira nkaho inda ya gatanu itaryana nk'iya mbere wavuga ngo ni iya mbere ukabona babaye nk'abakwitayo nkaho mbese wowe mbese ubwo utabizi ukagira ngo igise cy'iya mbere ntabwo kiryana nk'iki ya gatanu cyangwa iya munani uziyajyaga kwa muganga ugiye kubyara ya kenshi baragutesekeshaga wa igise cyagukubita wataka ngo ariko ngo nawe ubyaye kenshi burataka nkaho igise cy'ubyaye kenshi kitababaza abo nabyaye bose naje gusanga igise cyose kibabaza ku buryo buri mwana wanjye mwibuka ku giseke nta numwe mvuga ngo igisengo cyakora ngo cyarunaka cyo nicyo cyari cyoroshye byose byari bikakaye hakagira wenda uburyo Nyagasana agenda duhuyiramo ariko igise ni igise bivuga iki rero wa wundi wajaje kubyara akaba ari aho bita mu rwererero nataka ntukavuge ngo ariko aritakisha se ntababaye ese muvandi adashatse wenda tuvuge niba yaje kwitakishiriza aho ngaho wese ko atagiye mu muhanda nk'abandi ngo abarimo kugenda niba ari umucuruzi aba yagiye ku kazi niba ari umukozi wa leta aba yagiye mu kazi ko atagiye mu kazi ahubwo akaba yagiye kwa muganga warangiza ngo aritakisha isa aho ngaho naho bitakishiriza cyangwa arababaye
muvandimwe cyane cyane ubu noneho Yezu Kristo ambwiye kubwira abantu b'abaganga, abantu bakora umurimo wo gufasha abantu mu buryo bwo kuvura. Muganga ni ukuri umurimo wawe ubwawo wakabaye ugutagatifuza, ariko hari ukuntu abantu bawuvangira ugasanga ntabwo mwakira abarwayi muri aritakisha. Wareba umuntu wenda yavunitse, wenda yaviriyemo imbere, nguriya waritakisha, naho wa wundi wakomeretse amaraso ari kududubiza, nguriya niwe wababaye, nyamara n'uwakomerekeye imbere nawe aba yababaye. Kubw'ibyo rero we tabara umurwayi kubera ko ari umurwayi. Udashoboye gutabara uvuga uti nyagasani simbi ishoboye, ariko ntuvuge ngo uriya waritakisha, uriya warinihisha. Ngewe naje gusanga kuniha nabyo bitabara abantu. Hari ukuntu nyine twarwaza abantu bakatubwira ngo umuntu ntanihe, ariko nyuma yaho nigeze kubabara ntaniha, mwumva ndi koroherwa ati nkavuga ndari kubwo siko no kuniha byoroshya. Ubwo rero niba umuntu aniha bikamworohereza, mureka nihe. Wowe icyo wamufasha ujye umufasha kugira ngo niba ubona ko yinisha, ko hari n'abantu baba bazi nyine kuyicuranga bakayica umurya. Niba ubona rwose ari kwinihisha, ujye ugerageza kumufasha mu buryo bwo kumwibagiza, kuko buriya hari ukuntu umwana arira akarira hari ikintu ari kuririra. Ibyo najyaga mbibona, noneho wamuganiriza akibagirwa ko yari ari kurira, mukaganira ateze amatwi, wamara guceceka akongera agahita arira agakomereza ahandi yarageze. Mu by'ukuri kwa guceceka ni nko gusa naho yibagirwa ko icyamubabazaga ntabwo kigikomeye muri we. Noneho wamuganiriza akabasha kumviriza agaceceka, waceceka akongera akarira. Hari abantu rero b'abarwayi nabo baba bameze nka gutyo. Iyo usanze rero uwo mwana ari uko nguko ameze, uriyaranje ugakomeza kumucurangira kugira ngo aceceke ye kuguma kurira. Niba uwo murwayi rero umureba ugasanga koko yinihisha, aho kugira ngo mubwire ngo winiha, ahubwo umubwira uti ariko se komera, erega buriya rwose niyo uri kuniha rwose buriya abantu bacika intege bakibaza si uyu muntu mbese gutyo. Ukagerageza kubimuganiza ariko utamubwira bakaceceka, wekanoza kuniha ngo kuko urabona ari wowe ubabaye. Gusa kuko Baritimeyo ubumufashije, ariko noneho nutamufasha umva Yezu Kristo agiye nayo kukumwaza, akubwira ati muhamagaraze hano. Haleluya. Nawe ugira isoni zo kujya kubwira Baritimeyo ngo araguhamagaye kandi wari wamutwamye. Bamutwamagara bazi ko Yezu atari bumwumve. Yezu namwumva ariko kwivugisha ko aramucecekesha. Yezu Kristo se wibwira ko areba nk'abantu? Ntabwo ariko ntareba nk'abantu. Umwami w'amahoro ntabwo areba nk'abantu. Yaramurebye aravuga ati nyamara uyu muntu arababaye, nuko aramubwira ati iyizire rata. Haleluya. Iyizire ngwino nkwibwirire. Atuma baba ati nimumubwira ze nimumuhamagara ze hano. Ariko nuko nabo bagira isoni, noneho ko ukuntu bamucecekeshaga bagize isoni, batangiye kumubwira ngo rwose ngo humura, ngo haguruka dore ngo araguhamagaye. Haleluya. Hari igihe kizagera nyine babandi bakurinyegaga. Muvandimwe burya ibigeragezo abantu babikubitikiramo cyane. Ni ukuri niyo kaba ari akageragezo ngiye nyita ngo ni gatoya, ni ukuri ukabonamo ibintu byinshi cyane. Buriya rero iyo mvuga ngo ikigeragezo ibi n'ibi, abantu bageragejwe nako twese tubyumva kimwe, ibyo mbivuga urabyumva. Iyo ugeragejwe abantu batangira kukuvuga uko bashaka, bamwe bakakwita amazina bashaka, bagaheraho bakakwita ibyo bashaka. N'uwari warakwitekereje nabi agahera kuri ka kageragezo cyangwa cya kigeragezo urimo akavuga ibyo yatekerezaga kuri wowe, noneho isura yawe ikagenda igahindana ihindanyijwe n'ibitekerezo n'amagambo by'abantu. Ubwo rero Yezu Kristo urebera mu bwihisho akakureba Baritimeyo we akakubwira ati murahaguruka ngwino, kuko ibyo bariya bavuze ntacyo nge bimbwiye. Haleluya. Yezu Kristo arabacecekesha cyane, aravuga ati mwavuze ibigambo, mwaramucecekesheje, mwamuciye intege, ariko nge sinigeze nita ku byo mwavuze, ahubwo nitaye ku rusaku rwe ndaje. Haleluya. Isaha irageze Baritimeyo Yezu Kristo amugeraho. Amina. Isaha irageze Yezu Kristo agera kuri Baritimeyo aramubwira. Ubwo se Baritimeyo ari gukomeza gusakuza? Oya. Haleluya. Muvandimwe wanjye nkunda, hari igihe kizagera urusaku rwawe ruhindukemo ibitwenge. Amina. Hari isaha igiye kuza icyari ukuvuza induru, icyari ugusakuza gihinduke guceceka no kwikiza no kwakira igisubizo. Haleluya. Uyu munsi rero tugiye gutandukana twemeranyijwe yuko nta bintu byo gutesha Baritimeyo umutwe
ngo tumubwire ngo ceceka, icyo ushoboye ukimufashe, niba utabishoboye uceceke utuze, ariko wijya gutesha umuntu umutwe, umuntu uri mu kigeragezo ngo nawe ushyireho ayawe. Ngo reka wumve ngo ubundi se wowe wabyiteye. Muvandimwe nkunda, urareba amagambo uvuga ku muntu uri mu kigeragezo, kuko nge icyo maze kubona hano ku isi, icyo nasinyira kandi ngewe niboneye n'amaso yanjye, imyaka 46 mfite ku isi, maze kubona yuko nta kintu na kimwe umuntu akora ngo ntikizamugaruke. Icyo cyo maze kukibona rwose nabisinyira. Igiti uteye uyu munsi ugisoromaho ejo. Ayo magambo uvuga ku muntu nawe azakugarukaho, natagaruka mu buryo bwo kuri wowe azagaruka ku bana bawe, ariko ngewe narabibonye. Hari ikintu nsinyira umunsinyivuga, niyo mbonye umuntu ageragejwe ndeba hirya, iyo ntafite ikiza cyo kuvuga ndeba hirya, kuko namaze kubona yuko aya magambo ninyavuga nanjye azangarukaho. Njya mbwira Yezu Kristo ni wakabyara we, niko nsigaye kandi nsenga mubwira ni Yezu wakabyara we, wogaheka wambabariye ukamera y'amaso kwireba. Ngewe nirebe menye umugogoro uri mu jisho ryanjye, aho kureba agatokoze kari mu rya mugenzi wanjye, kuko ikintu cyitwa kureba abandi, ikintu cyitwa gucumura tureba abandi, bavandimwe mwambabariye kuko tukareka gucyaha Baritimeyo koko kubera kumureba. Ariko kuko abantu siko nta n'impuhwe bagiraga, kubona umuntu utabona mwaho wamubwiye uti wenda igira hirya ahangaha ngo twikire muvane ku zuba, ahubwo ukamubwira ngo ceceka. Muvandimwe wo kabyara we, ngewe uko nsigaye msenga nkabwira ntuzo Yezu wo kabyara we, mbese mba numva mbese nkubwire ngo iki, ndi kumwinginga kwako ndi kugeze hasi. Burya twebwe mu Kinyarwanda iyo umuntu akuga ati runaka wo kabyara we, nukuvuga ngo mu by'ukuri aba akwinginze bikomeye cyane. Bijya biva rero ku buryo tubwira abantu tukajya no kuri Yezu, ntabwo wamwifuriza ngo wowe kabyara we Yezu Kristo ntazabyara kundi, ariko iyo mbimubwiye nawe yumva icyo nshatse kuvuga. Iyo mbimubwiye naho ryaba ari ijambo ritagiye mu nzira ikwiriye, ariko Yezu waba yumva ikiri ku mutima wanjye. Iryo jambo wowe kabyara we rishaka kuvuga ngo uringinga kandi ubikuye ku mutima. Haleluya. Umuntu yigeze guhura no mubikira, aramubwira ati Maseri wowe kabyara we, ariko yibuka ko Masera atajya abyara, ngo nako wowe katabyara we. Twebwe rero nako tugiye kuvuga wowe katabyara we, oya Yezu wowe kabyara we. Umva Yezu Kristo yo katubyarira ku musaraba, hari igihe mubwira ariko Yezu wowe kabyara we, kambwira ati kurege ngo mbabyarire, nongere tubyarire ku musaraba, ho kaduheka ukatu gumana ingoma ibihumbi n'ibihumbi turabawe, mwami w'amahoro dutabare. Ubwo rero natwe turi kwinginga Yesu yo kabyara, adutabare yo kabyara, n'ukuri atuha amaso yo kwireba, twe kureba aba Baritimeyo bari iruhande rwacu ngo tubatwame, ahubwo naduhe kwireba turebe umugogo uri mu jisho ryacu. Muvandimwe wanjye, nubasha kureba umugogo uri mu ryawe, n'ukuri uzababarira mugenzi wawe, uzasanga kwa keri gatoya ahubwo ibyawe ari byo bikomeye. Buriya Yezu yaduhaye amaso yo kwireba koko. Yewe muri iyi minsi ndi kumva yuko tugiye kwinjira mu isengesho, abari muri odi mubateguze ko tugiye kwinjira mu isengesho ryo gutakambira Imana, n'ukuri ngo iduha amaso yo kwibona. Erega n'ukuri nitubona tukabona iby'Imana dukorera, n'ukuri hari amasengesho menshi tuzagabanya. Ntabwo tuzongera kubabazwa na bya bindi biri hafi yacu, kuko tuzabona yuko Imana isaha yayo nigera n'ukuri bizakunda. Hari amasengesho tuvugishwa n'iminiho n'imibabaro yo kutamenya icyo dukwiriye kuvuga. Muvandimwe nkunda rero, turangije twemeranyijwe yuko tutagomba kureba kuri ba Baritimeyo ngo tubakandagire. Baritimeyo uri iruhande rwawe ntihari icyo ushoboye kumufasha umufashe, kandi dutandukane twemeranyijwe yuko tutagomba nanone gucibwa intege n'amagambo y'abantu tukamera nka Baritimeyo. Umuntu yakubwira ati ceceka ukarushaho kuzamura ijwi kubera ko umusonga wawe urakubabaje kandi icyo ukeneye nturakibona. Haleluya. Imana yo mu ijuru iguhe umugisha, ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amena.